Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ikibazo mfite, ndi umudamu nitwa Ntakirutimana Mariyamu, ntuye mu murenge wa Bweyeye, akarere ka Rusizi, akagari ka Mugwa, umudugudu wa Nyabigoma. Ubushize mu mwaka ushize abakozi ba RDB bandasiye umwana, ndi umudamu w'indushi, bamurashe yagiye mu ishyamba. Ubwo bamurashe RDB aje kumushinguza, barambwira ngo bazampa impozamarira. Ubwo narategereje ndahebura, ngiye mu karere ka Rusizi naka urupapuro, nagiyeyo nta mafaranga mfite, naka icyemezo cy'uko nabigenza, barambwira ngo ninjye kwa muganga ngo igihundwe, ngo nakeyo ibipapuro byo kwa muganga bapimiyeho uwo mwana. Ngiye kubyaka barabinyima, subira ibweyeye nzana ibyemezo, nzana amafaranga. Meya dufashe, haribwo bintu biba birebire, reka twumve, numviseho igice, reka twumve ikindi. Meya tubwire. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Uyu muturage koko no muri Bweyeye, hari abantu bo muri uriya murenge bakunda kuvogera ishyamba, bakajya guhiga cyangwa bakajya gucukura amabuye y'agaciro kandi barabujijwe, kandi bitemewe. Ndetse rimwe na rimwe bagezeyo bakahurira n'abashinzwe kurinda ishyamba, hari igihe bashyamirana bagashaka kubambura n'ibikoresho bafite, bibasaba ibikoresho by'akazi bimwe n'imbunda. Uyu rero nawe nuko byagenze, umwana we yashyamiranye n'abashinzwe kurinda ishyamba kandi bashaka no kubatema, biba ngombwa ko bamurasa arapfa. Iyo bigenze bityo ubundi umuntu umukozi wa leta wakoze ibyo n'ubundi yakurikiranwa n'inzego z'ubugenzacyaha kureba uburyo yabikozemo, niba byari bifite ishingiro birakorwa. Ubwo niyo nzira turimo. Hanyuma ibijyanye n'izo mpapuro zo kwa muganga ubundi ntiyagombye kuba zibura, ariko ni ikibazo kiri mu rwego rw'ubuyobozi muri iyo nzira yose y'ubutabera. Wabuze inzego zo kwa impapuro zo kwa muganga ninde? We yavugaga ko ngo yagiye kwa muganga gusaba impapuro, ariko n'ubundi zihabwa polisi. Icyo gihe expertise yakozwe ijya muri dosiye y'ubugenzacyaha, bikazajya no mu rukiko. Ni ukuvuga ngo rero ntabwo ari bagomba kuziha, ahubwo barazijyana zikazajya mu rukiko, hagasohoka umwanzuro ujyanye n'ikibazo ko giteye. Bashobora kumubwira wenda ibirimo. Mwebwe n'inzego z'abapolisi muzamufashe mu musobanuro. Uwo aba RDB umukozi wabo mukuru yambwiye ko bazampa impozamarira aje gushinguza uwo mwana, bitewe nuko babonye aho yiciwe nuko byari byangeze, ntabwo yamye abagwa. Buretse ariko kubera ko biracyari mu rubanza, nta uwo bikubwiye sinzi aho yabivanaga, urubanza rutararangira. Murakoze. Ariko bagufashe meya, mujye mufasha abantu nk'abo. Tuzabikora nyakubahwa Perezida. Aho ibintu bitumvikana neza mubasobanurire, aho mushobora kubafasha ku bundi buryo mubafashe. Nibyo. Hanyuma ubwo izo nzego zibishinzwe nazo zihutishe. Bamfasha kuko nishoboye, uwo mwana niwe yamfasha, nta mugabo mfite afasha abantu. Bagufashe meya, mukurikirane murebe ko mwamufasha. Nibyo tuzagikurikirana. Nanjye nitwa Nturanyinabo Fideli, uturuka mu murenge wa Kanjongo, akagari ka Kibogora, mu mudugudu wa Nyenyeri. Ikibazo mfite, umuntu yahohoteye umwana wanjye aramusambanya, arangije amukubita ikintu hano arapfa. Mu by'ukuri okay, ibyo byarabaye, byagiye mu rubanza, byagiye mu rubanza. Bimaze kugera mu rubanza, buranira Rusizi, bari batatu, hagaragara umwe, abandi dosiye zirabura, ndamutsinda, tujya mu rukiko rw'ikirenga ndamutsinda. Ariko nyuma gatoya menye ko bagiye kugurisha imitungo nzavanamwe indishyi, nandikira meya wari Kamari. Bagiye kugira imitungo abo ngabo. Nandikira meya wari Kamari, abandikira babwira ko iyo sambu itagurishwa, urubanza rugikomeje. Tuburanye mu rukiko rw'ikirenga ndamutsinda, mutsindira 5.5 miliyoni. Nyina w'uwanyiciye aca ruhinga nyuma. Ya sambu arayigurisha. Ayigurishije ngana umuhesha w'inkiko mwuga wandangiriza urubanza witwa Vesa w'i Rusizi, arya amafaranga ntiyarurangiza. Amaze kwanga kururangiza nibwo nagendaga ngana maje irambwira ngo nzarege uwaguze n'uwagurishije. Ndabarega mbura ijambo mu rukiko, ndajurangira Rusizi mbura ijambo, banca 600,000. Ubu bigeze he, byagarukiye he? Ahubwo n'ibyanjye muri urwo rubanza banciye 600,000, ibyanjye barabigurishije n'umuryango wanjye turi guteragira. Ugurisha arinde? Byagurishijwe n'umuhesha w'inkiko na kandi sagurisha ibyawe ate? Ngo nuko twaburanye mu rukiko bakanca 600,000 nabibuze. Uwo muhesha w'inkiko ariho, aracyari umuhesha w'inkiko? Aracyari umuhesha w'inkiko, atuyara mu Kabuga. Wenda ari hano turi kumwe hano cyangwa? Police Chief Njob. Right? Yes, sir. Bakora investigation. Umuntu yaba yaratsinze urubanza bakwiye kugurisha iby'abariya. Baraza urebe meya nawe ureba nuriya kurikira uriya bakubwire. Ariko.